Mushobora kwibaza muti: "Ese ni izihe mpamvu zitera indwara y'agahinda gakabije, kwigunga no kwiheba, ari byo mu ndimi z'amahanga bakunze kwita depression?" Tugiye kurebera hamwe impamvu zishobora kuba intandaro yo kurwara depression. Akenshi umurwayi wa depression akunze gusobanura uburwayi bwe agaragaza ishingiro ry'impamvu zayo. Kugira ngo abashe kubona igisobanuro cy'uburyo imibereho ye ihagaze, agerageza kumvikanisha uko yageze ku rwego rw'uwo mubabaro. Muri rusange, intekerezo z'uwo murwayi zigaruka ku mpamvu zijyanye n'ibimukikije, nko gutotezwa mu rwego rw'akazi, kubura uwo yakundaga, kuba wenyine, n'impamvu bwite yiyumva nk'umunyantege nke, nk'udafite agaciro n'ibindi. Indwara y'agahinda gakabije, kwigunga no kwiheba, depression, ituruka ku ruhurirane rw'impamvu nyinshi zitandukanye, zirimo impamvu zishingiye ku miterere y'umubiri. Ibi bivuga ko depression ishobora guturuka ku ruhererekane rw'umuryango. Mu gihe umwe mu babyeyi yaba yarayigize, haba hari ibyago byinshi by'uko abamukomokaho nabo yabageraho. Impamvu zishingiye ku bikikije umuntu: indwara ya depression hari ubwo igera ku muntu bitewe n'uko yananiwe gucunga amarangamutima ye, imibanire n'abandi cyangwa umuhangayiko, aribyo mu ndimi z'amahanga dukunze kwita stress, imyemerere ifite ibyo imubuza ndetse n'ibindi. Impamvu zishingiye ku mibanire n'umuryango no ku mitekerereze: gutakaza umurongo ngenderwaho, gutatana kw'abagize umuryango, ubwigunge cyangwa se kuba wenyine n'ibindi nabyo biri mu bisembura depression. Muri make, buri muntu arihariye ku isi, ntawe basa, abaho, ahura ndetse akanitwara bitandukanye n'iby'undi imbere y'ikibazo runaka. Icyakora ibi ni bimwe mu bigaragaza ibindi bintu bisembura indwara ya depression: ibihe by'ihungabana nko gupfusha, kwirukanwa mu kazi, intambara n'imihindagurikire y'imibereho y'umuntu, indwara zitandukanye zidakira nka kanseri, ububabare buhoraho, ikoreshwa ry'ibisindisha mu buryo burenze urugero ndetse n'ibiyobyabwenge, imiti imwe n'imwe irimo nk'igabanya ububabare, ivura indwara z'umwingo, imiti imwe n'imwe ikoreshwa, imisemburo mu kuboneza urubyaro. Inama zigirwa umuntu ubana ndetse n'uwugarijwe n'indwara ya depression: kumwumva no kumuha icyizere, kwereka uwugarijwe na depression ko wumva amarangamutima ye, ibyiyumviro bye, akababaro ke ndetse ko atari we wabyiteye, kumubwira ko ibihe arimo ari iby'igihe gito ndetse ko bizarangira neza mu buryo butamugaragarira ako kanya. Kumva no gutega amatwi nibwo buryo bw'ibanze bwo kubanira neza uwugarijwe n'indwara ya depression. Dore ibyo ugomba gukorera umuntu ufite indwara ya depression. Ntacyo bimaze kubwira umuntu wugarijwe na depression ko akwiye gushyiramo imbaraga cyangwa kugaragaza ubushake bwo kwikura mu kibazo. Amagambo azamura morali ntamukoraho, ndetse arushaho kumutera kwibaza ko adashoboye. Ni byiza kwirinda gukoresha amagambo cyangwa interuro nka "Ufite byose byakaguhaye umunezero", "Nta mpamvu n'imwe ikwemerera kubabara". Bene ayo magambo amwongerera kwishinja kuba nyirabayazana w'ibimubaho no kumva ko ntawe umwumva, kuko byongera ibimenyetso bya depression, bikamwongerera ibitekerezo byo kwiyahura.